muna buri cyavuga ku munsi nk'uyu nguyu w'ibyishimo twa turimo cyane cyane dushima leta yacu y'ubumwe iyobowe na Perezida Paul Kagame ihora yifuriza abanyarwanda ibyiza ibi n'ubuyobore n'imiyoborere myiza mu by'ukuri ibi aba bantu ngenda bashime cyane mu bantu maje kudukoroza nago wabona umuntu uguhaye inka nk'ingiye uri kutamushimira waba utazi gushima mu buzima bwawe rero nuko njye bikwiye ku mutima wanjye ndabashimira cyane byimazeyo cyane mwakoze nabihagarikiye aha ngaha nyasi ubwa mbere si n'ubwa nyuma ndabizi njye ubwa mbere sinakubonye ariko ngira ngo nandi kubona ba mama Byiringiro ariko bambwiye n'ubuyobozi bw'akagari bwantumye ngo mbashimire cyane nanjye kuzana na umuyobozi w'akagari ariko amuhamagara mu nzira asubirayo kuko yari abizi ko ikigo kigwa kiza kuba yambwiye ngo mbashimire cyane abaduteye inkunga mu bashimire cyane ko batworoje ari iby'ingenzi twabiha agaciro kanini cyane umuco nyarwanda inka ni ikintu gikomeye cyane abanyamahanga bo kuba batangiye kubimenya ubu ngubu ni uko babona abanyarwanda umuco wacu ni ugukunda inka niyo mpamvu na Perezida Paul Kagame uyu munsi rwa aduha inka n'izi zose ni ukubera we rero ndabashimiye cyane mubadushimire Imana ibane namwe.